kizamura akaboko wasimbura Dennis kuri gihe. Dennis twamenyanye ntabwo nibuka itariki, sinibuka n'ukwezi ariko ndibuka umunsi tumenyana. Yigaga mu wa gatanu segonderi, byari muri 1999 mva Kampala tuvuye gushyingura nkuru. Yanyicaye muri basi ngaba waza babaga ibanje yari basi zitwaga ubumwe koci. Nicaranye n'umugabo ufite afro, dutandukanye afite uruhu rw'uruhu rufite. Twari twicaranye mu modoka kuri ntebe, twabaga arimo intebe ebyiri, yicaye iruhande rwanjye. Nakunda kumuziki icyo gihe cyane, afite headphone mu matwi. Nibwo bwa mbere nafashe mbonye CD, amahirwe ya CD ashyiramo, nkabona ni nk'umunyamahanga ntabwo wabashaga ari umunyarwanda. Turaza tugeze ka Gitumba kuko niho icyo gihe basi zacaga, ahura n'umuntu mu buzima nyarwanda. Ubwo tuza tukavugana icyongereza, ntabwo ibyo namubaza ntabwo byaga ari na byinshi. Hanyuma avuze ikinyarwanda ndamubaza nti se nk'ubu ntabwo waje nicaranye amasaha agera kuri atanu atandatu biramugera mukamenyerana. Dennis ndamubaza se nitwa gute, arambwira ati nitwa DJ Dennis. Ndamubwira ari umu-DJ ubwo ndamubaza nti se ubu ntabwo waje nicaranye amasaha agera kuri atanu atandatu nsanze amahoro urumva ryari izina bita otomatika arambwira ko ari umunyarwanda. Dennis twaraje n'umubaza ngo umudigi ukora hehe, aramaze ukora hehe, ndavuga ngo umunyeshuri wiga hehe akademi, icyo gihe yari Kigali International Academy. Arambwira ati ngo umudigi nkora Cosmos, nari ntuye mu Kiyovu bazi kwa Kanyarengwe, kuko nabaga amafaranga yanjye hari kwa Kanyarengwe munsi kwa Fanegani. Byari byoroshye guca muri uwo muhanda abahazi bagategera i Nyamirambo. Icyo gihe muri weekend sinibuka niba ari Friday niba Saturday, ndabona ko sinoza na telefone nari mfite nayo ntayo yari afite kugira ngo dukomereke. Ngezeyo mbaza abantu bari bahari hano kuri Cosmos Nyaruguru twabaga kuri Rock Night Club, byari nka saa tatu saa yine. Ntabwo namubonye, naricaye ndamutegereza ndamubona. Aza kuza aho aje nko mu saa tatu turabonana, baraciyemo nka week sinari sinzi icyo gihe. Dennis ubwo aricyo twakomeje kuri inshuti, hari ahandi hitwaga Kasabura ubwo nagiye nasimbuka imyaka myinshi. Dennis aba ari inshuti yanjye cyane, nawe agiye kujya Kampala kubera ko ngiye kugenda, nawe agiye kugenda akambwira ngiye kujyayo kugeza igihe haza kugera ubwo nasimbuka imyaka myinshi ajya no kuri radiyo. Ageze kuri radiyo, radiyo Flash, ubwo nanjye icyo gihe naje kujya muri kaminuza i Butare. Byari bigoye kugira ngo mukomeze mubone kenshi, ariko igihe nazaga i Kigali ntabwo byashobora gusubira i Butare ntabonanye na Dennis. Ubwo rero nje amafilime ngo nagiye nasimbuka byinshi, kuko ibyo amafilime yari ijambo yakunda kumbwira ati nge nzaba umusitari ati kandi atari ubudige, ariko nge nikunda ubudige nubwo atabireka. Kuko nya filime sinatunga na filime sinanazirebaga, nabonaga mbona ko yakoze filime. Dennis ageze kuri radiyo icyo gihe bibirinjira guhari na karindwi, nari manager w'umuhanzi witwa Tom Close, bisaba ko ntwara radiyo indirimbo kuri radiyo kugira ngo bayikine. Dennis ahamagara umugabo witwa Muzengakuru kuri umwe ukora kuri radiyo, ni we wampaye interiviyu bwa mbere. Ari Dennis umubwiye ko niho akoraga, icyo gihe yari cyitwa DJ, yaje kureka kuza mu by'amafilime. Dennis yakomeje kuba inshuti yanjye muri nsubiye inyuma gato ubwo icyo gihe yaje yari atuye yose kuri Sky hariya abazi i Nyamirambo. Baje kumusanga ndamubwira nti ndashaka ko ubereka umushinga we kuri Uganda wa management y'abahanzi. Namubwira ikintu akizi cyane kundusha, ari umuntu wari woroshye kumbera proposal z'ibikorwa dukora, ariko akenshi ntabwo yajya agaca icyumweru cyangwa iminsi ibiri cyangwa itatu ntavuganye na Dennis. Ariko ikintu kimbabaje gishize icyumweru n'indi minsi mvuganye nawe. Ubwo kugira ngo wenda asimbuke gatoya kugira ngo wenda n'abandi bazi icyo bavuga, ndavuga ku bihe bya Dennis nawe twaje kwicara, arambwira ati hari ikintu mfite cyafasha abahanzi b'abanyarwanda.
ndaje muzo ngaho nazimbira abantu n'umugoro bageze ntabwo zayisubiramo hari intebe yabagaho kuna kuryamaho ari umupira ari kufana Chelsea ndaza anyereka proposal afite yakoze 2014 ya Gorilla Music Award amaze kunyereka ubuta fungura imashini mwereka yangira nifite Rwanda Music Award ntabwo twari tubizi arambwira tuzi ko niba ari byo dore salakara batse tujye kuri aradibi ahubwo duhinde miliyoni zacu kuri aradibi dusinyishe project kugira ngo utangire hari hashize imyaka myinshi nta awards n'abahanzi b'abanyarwanda barimo aho ngaho dore si ubwo tumaze kubikora twaragiye tujyayo muri ka kazi k'abakora amafilime gusa ntaho tuburanye na none ajya gukina filime igisenyi ubwo nababwira njye nasimbuka inshuti yanjye yansize itanambwiye ngo urabeho agiye mu ruhengeri rw'igisenyi purito abona kuri status yanjye nashyizeho ifoto ndigoma arambwira turi hehe ndamwagira igisenyi ubu ngubu ndigoma atangiye gusubira igisenyi ati ni igisenyi ntugakubwire ati niwe wazanye ibintu bya sere disco nubwo ndiyo yazanye n'abazungu benshi ndabona turavugana buri mwanya tuganira tuva ku mushinga wacu twari twaratangiye hanyuma n'ubuzima nk'uko mubuze hano i Kigali aza kumureba ari mu kwezi amatariki yanjye ni ku kwezi yanyandikiye meseji arambwira ati njye ndi hano kwa beza arambwira ati ndi hano hafi y'iwanyu urihe ngo uze kureba ndamubwira ngo ndi mu mujyi nubwo udasanze hano mu mujyi kuko niba hari nakubwira aranyandikira ijambo ngo oke kaparaga nibyo jambo rya nyuma yambwiye so naramuhamagaye arambwira ngo ndaza kukureba muri mesaje niryo jambo rya nyuma ntaruka oke kaparaga ntabwo twabonanye ni buri gitaramo cy'umuhanzi wo muri Kenya witwa Kirumi ava mesaje arambwira ati iki gitaramo uzakizamo urabizi ko kiduma inshuti yanjye infakti tumaze bwa mbere mu Rwanda niwe wamuje nabo abahanzi benshi mubona tuzi ni benshi cyane muri Uganda reka rusa ryumuza nabo kuko yarabazi cyane hanyuma ubwo ambwiye ngo inshuti zakizamo ndavuga yego ku wa gatanu benshi twaravuganye ari nacyo kintu arambwira tufatire tebe ubundi ntakuna kuza kigana natumye nakujya nzaza ibyo ni byose by'iheruka rya denise mbere ngo uzaza hanyuma muri iyo porosesi naramuhamagaye denise igeze yitaba nka kabiri ntabwo yitabye nka gatatu ntabwo yitabye kuko nacishagamo nkaza kumuha amakuru nimugoroba nibwo mbona umwanya wo guhamagara denise ikintu gishya cyabaye nk'aho kintu mbabaje kurushaho nahamagaye uwa kane nitabwa n'amarira mushiki ntabwo kuri jyewe hari byinshi mbere nasimbuka nicaraga nkibuka denise ibi bintu tubamo bya music industry ya showbiz denise arambereye mwarimu ubwo yari yarabye yari nawe ugezemo mbere hari ibyo yageraga bikananira nkamwicaza nk'umwe rwose ko mfite diporome yanjye nize ije niko birimo kungura nubwo mbibura amafaranga wabyihorera kandi ngo ati no cya gihe twicaye mvugana ko ngiye gukina filime
mbere ko imana ijya wahanze twavuze ko tujye kuzamura indasitiri abasubira muri mesegi muri 2017 njyanye na cerera n'i burayi rero si mbere yuko ngenda arabanza arangishiza kamba arambwira ati ucunge neza business center sigara i burayi sinamenya ibintu harimo ko nkamureka turashobora gusigarayo urajya gutegeka gusaba ko twatsinze amasaha menshi denesi njya kuri whatsapp mbarangiriza mesege ati ntabwo wari wagucika rero umuntu ugira burade igihe cyose imyaka twamaranye sinigeze numva gito izina ryanjye rero nari ndakamwe kutwanga kapara abamuzikije bakunda kurikoresha cyangwa kapera kandi ati mr kaparaga ntabwo yagiye ubwo mvuyeyo nagiye kampara ahantu kuri hoteli nari ndi ngiye kubona mbarangiriza nanyerera mesege ndimo ninjira nako afata ifoto aranyoherereza ninjira kuri reception ya hoteli nibaza se muri hoteli ari hehe kuko niwe yarandebaga hoteli yateganye n'ahandi hantu kugira ngo nimuri famiye ariko naho ni kuri hoteli arambwira ati waragarutse ugaruka ntahari tubona ko nyuma ntahari ndi hano ati uko bizinesi wagarukanye ati none ubwo ngubu nakomeza gukora bizinesi dore se umuntu igihe cyose wabaga abaga afite ikibazo ngewe abahanzi managinga cyangwa n'abantu turi hamwe rero umuntu wa mbere nahamagaraga akandi bakantega amatwi nababwiye ijambo yambwiye rya nyuma nababwiye mesiji yanyohereje ya nyuma ariko amaso yanjye kubona bwa nyuma by'ubuzima yarabyaye mu nzira hariya ubwo nama neza kumubwira ibyo dusanzwe tuganira akagira ijambo yakunda kubibonera tumubwira kenshi iyo nshobaga ari nk'ikintu kinaniye cyangwa kindemereye nza kukimubwira yakoreshaga ijambo rimwe ati kiveko bivuga ngo icyo kibarere nkaba nzi ko ari agiye kurwara nacyo akagikemura ariko fayinali ntacyo yagiye ambwiye rasiti ya muri desemba naramwatatse cyane ndamubwira ko denise imyaka ufite abasha tuyikore akansubiza akambwira ati wayiga nk'ano kenshi imana yamwarangiza ariko ugasanga none afite burande zo zituma mutamuva iruhande ndibuka itariki imwe y'ukwezi kwa 12/2017 nari mpagararanye na David Bayingana araza muri konseri yacu rero nyine arambwira ati uyu munsi wabaye rubanda ubwo niyo mbaye rubanda ngiye gupfa nanjye arambwira ati ubu rero wakize ubwo abantu waje bangana gutya akabura afite burage nyinshi zimwe kugira ngo za gisore ntafite uko nazibaganira ariko ngaruke ku kintu aricyo nshorezaho kubana n'abantu jenoside umuntu wese aba afite ikibazo baziranye akifuza kugikemura we usanga kigize icye ariko imana niko yabishatse nabanye na jenosi urugendo rw'ishobizi muzi abantu haba habaye n'akantu ku itangazamakuru jenoside n'umuntu wa mbere bamuhamagaraga akambwira ati ugomba kubigenza gutya ugomba kugenda gutya itangazamakuru rirazwa yari umuntu wakunda kwishyura itangazamakuru niba mutabizi akenshi abanyamakuru ndabizi bajya no kumvayininga na telefone ntayitaba ariko twese tubishoboye bajya reka kubitanga bajya gusanga kenshi icyo bavuze tayitire nk'uko usanga se akambwira ati ntubona yari umuntu abantu bajya bava mu ndi manager ariko agenda mu itaka manager wanjye kuko akenshi yibaza ko sinababwishyura naje ahangaha cyangwa ishuri yaje iwanjye rimwe na rimwe atari uko ngo tuje no kuganira gusa ariko aje kumbwira ati bigende gutyo bigende gutyo ugasanga bizinesi yanjye yagiziye kandi yari iyanjye so denise yagiye sinababwira kuko natajya mpagarara na gusa inshuti ariko ndabizi ko denise ahari yakoze byinshi byiza nabonye abantu bamwe hano bavuye muri za minisiteri indasitiri yakoraga kubera iyo itangiye dukomeze muri sapotingi bizwi ko indasitiri yafashaga abantu barimo barimo batwite abantu akenshi burya basanga ntabwo bishyuye abantu tuvuga byiza umuntu yagiye ariko nagiye akenshi kubwira denise ibubasiye indasitiri yabaye atari uwakinnye filime gusa ari ugasanga n'abadijya bakemura n'abahanzi ubwabo kugira ngo benshi bajye mbona ahangaha bajya babana muri indasitiri muri igihe rero ni byinshi navuga kugeza neza neza navuga kuri denise imana imwakire murere umwana we in fact hari ikintu kimbabaza kuko twari tuvuga tuti muri vakansi duhura abana turi kubatembereza ntitubarane
yajyaga nanga murabizi ariko imana ifashe urukundo yanyeretse aza kubuza mbere ku mwana w'umugenzi gusanga murakoze.